Mwese Nzengurutse na rwa rukizungereza. For sure se? Uraza kuyimutavuye? Hmm? Uraza kuyimutarava? Shana nayiguha, ariko ntacyo bitwaye, ndimo fresh. Ngo mpamagaze ukundi. Uyu mubebi ni icyuki se cyangwa ararenze? Ngazenguruka ubereke n'inyuma turebe ibyo ari byo. Ntaka ndabyanze. Urabyanze? Ntabwo nzenguruka. Mwese Nzengurutse na rwa rukizungereza. For sure se? What's going on, my people? Yes, ni MC The Soft Dance hano, ndi kumwe n'umukobwa. Aya kandi. Iki se? Amazina bakwita? Kirimo. Uwase. Uwase. Uwase, ubwiza ufite wabuha kangahe ku ijana? Oya, ntabwo nabimenya. Ntabwo wabimenya? Ninde wabimenya? Ni Imana yandemye n'abambona. For sure se? Mm. Ngiye nyaguhe se cyangwa mbyihorere? Kuko undeba wawe uryama nta kibazo. Wallahi cyazi we, nguhaye 99, rimwe risigaye ni iryanjye, si byose? Ehe. Nta cyizere. Witeguye gusubiza iyi boro ngiye kukubaza? Are you ready? Yeah. Yes. Uwase, umutipe mufite imyaka ingana, si byo, muri mu kigero kimwe, udafite ibiceri, mu yandi magambo ukennye, ariko agukunda, n'uwaguha umugabo ungana na papa wawe ufite ibiceri, ariko wenda afite urundi rugo cyangwa se afite umuryango, muri abo bantu wahitamo nde ko mukundana? Unkunda by'ukuri akenye. Akennye? Gusa ukuntu ndi kukureba, wakwemera kubana n'umujamu ukennye man nta kintu afite? Ibintu ni ibishakwa. Bibaye yarakubiswe, akazi karabuze burundu burundu, wabigenza ute? Oya, ntacyo byantwara. Ntacyo byagutwara? Mm. Ahari urukundo byose biraza. Wakwishimira kugenda mu muhanda nta kintu wambaye n'iki n'iki? Nta kintu nambaye? Hoya, yaca hagati. Wajya ubona abandi badamu basohotse, wowe uri aho ngaho ngo ni uko ngo umugabo agukunda? Cyane rwose. Ngize ngo wakwikundira uwo mupapa wifitiye ibiceri bya danger, akajya gusohokana kujyana hehe n'iki n'iki? Twashaka ayacu tukazajya tuyasohokamo tunakundana. Mwayashaka gute se? Twayakorera. Mwayakorera? Ubwo se yabura akazi nanjye nkakabura? Byashoboka ko mwese mwakubitwa mukajya down. Oya, ntabwo bishoboka. Galie Selector Bombo Clat, namwe muri comment muzambwire byaba bimeze bite. Umujama mungana nta mafaranga afite, nta biceri afite, akennye ariko agukunda, no kuguha umupapa, umugabo ungana na papa wawe ngo.